Ako mudugu reka twumvikana kuri kiba mudugu njye naguha na ruswa. Mumvungire urwo rugi mbijyane. Ruswa ntayemeye. Nyanzoga sha yitwa Murangiza. Murangiza urayizi, urayingira. Iyo murangiza uza ahantu yengerwaga. Inama ishatse kuvuga nk'umusozi gw'akakabwa. Umva, reka guteza akavuyo. Umusaza n'umwana asuze nawe urasuraga. Aba bana bajya giki wagira barahiraga. Umusaza ni bwoko. Jeto ndakavango wari ufite. Uko byatangiye. Imbwa ziba zigukereza umuyobozi. Banza agace kamwe. Inama yatangiye mwakerewe. Inama yatangiye mwakerewe. Inama yatangiye mwakerewe. Inama yatangiye mwakerewe. Yatangiye mwakerewe. Inama yatangiye mwakerewe. Uzabicarane n'abandi. Nizere ko mwababwiye bose. Bageze he? Bababwiye ko bari kwihuta, bari bitunganye. Ariko igihe mbona abatumiye naguma muri kumva. Mu mudugudu yewe ngiye kuri polisi, hari umuntu wapfuye ngiye gushingura. Urakoze cyane. Ahubwo enda uceyo, uceyo. Sawa, urakoze. Iyi agenda y'imbere se. Sawa. Wihute. Ako wihute. Abantu mwambwiye ngo baraza bari. Ariko sha ngewe mfite umwuka wo kwiga, ndavuga ngo muze ngo mu manama mu bintu bibafitiye akamaro. Kundebera shake. Haya, ngo muri kurwanya iki? Ibisi by'umwuka ni Ubu ngubu nanjye reka gukandagira abana nakuriye. Icara neza. Intebe y'izima. Mujya murategura ahantu mukahategura neza. Adateguye se nk'ibi byana byaje kugira ute nk'iyi nama? Komera cyane, gitifu wacu dukunda, muyobozi, muyobozi. Mwihute razane nabo babanganira nabo. Izi nama. Ariko kuma mwatinze. Ariko mutega ndabona nawe. Aho jya uniga ama jya ubiniga. Jya ubiniga. Bo. Jimire sha, jimire ako kaguru. Ariko sha ariko kumwatagira abandi. Bo, murakoze cyane kwitabira iyi nama yacu. Inama yacu ikintu gisabwa ikintu Narinzi nagize n'umuntu unyicaye impande mukuru. Mbashagenda gake. Bo, murakoze cyane kwitabira iyi nama yacu. Turebe. Ariko Aya tuje mu nama. Hano tuje mu bakubwiye yuko hano habaye iki? Eh? Hano ni inama yo kurwanya ibiyobyabwenge. Kandi ndamuka mfite ndumvugisha. Si iriya mwatanze na biriya bibaye ibiyobyabwenge. Muvuga ngo tuje gukumira inzoga kugira ngo twirinde bundi si ujya bibwira uru rubyiruko. Nanjye koko ko narangiye. Ibyo ni iby'abana. Kandi wowe Ni wowe wagakwiye kubyigisha, ukabyigisha n'umuryango wawe. Ndaco. Rasa kundi. Babarire wicara. Rasa ku ntego tujire. Ako ubu bwana bumva imbazi. Kari Umva, ndekera gusura. abana sha, ndekera abana. Icyangombwa cy'inama ishatse kuvuga Nk'umusozi gw'akakabwa. Umva, reka guteza akavuyo. Umusaza n'umwana asuze nawe urasuraga. Aba bana bajya giki wagira barahiraga. Umusaza ni bwoko. Ibiyobyabwenge muri guca uyu mugabo ushobora kuba yaje yabinywe waza inani ugatangira akava hano. Nuko musuzina ikiyobyabwenge. Nibuze wi ni ngagasamunyiga. Nuzi mujya giki? Wagamujyaga amafi. Reka kudukiza amasaha ari kugenda. Urongera kurya ndahita ngenda inama bayikora. Nawe urumva gusa ndagukubita unyama kandi nako cyo hasi. Mama. Bo, mba musaza. Nawe mugwaye ibicurane ndomugume. Ceceka wakicu. Yego. Umva sha, ndutume arona arakara, ndunzamura isuka, ndunzamura satani. Cyane. Icyangombwa cy'inama ishingiyeho. Urakoze cyane sha, uburyo nafite ubwenge bo. Twasanze mu murenge wacu, dusanga mu kagari kacu abantu bagurirwa inzoga nyinshi cyane. Bo muzi yuko, aha urakoze cyane, abantu barambwiye, muzi yuko muri mudugudu wacu, nako ubuyobozi bwacu bw'ibanze umuntu bwo hejuru. Ubuhe bwabanje? Urabiyoberwa. Ubona abantu badaceceka. Ceceka. Yes. Mbo no mu buyobozi bwacu bwo hejuru turi mu leta yashyizeho ingamba zo kugira ngo duce inzoga. Habaye ingufu, ibyuma za barise za n'izindi ndazamo. Ariko mudugu, hari akabazo nari mfite. Akabazo kamwe. Nazanye shabuze ubwenge sha. Oya. Nazanye sample iyi nzoga nayikuye. Turebe. Ndabafashe. Oya, tuba tuje kuyitegereza, wagira ngo ngo ni icyaka. Ehe, ntabwo ari icyaka, burya bitegereza. Iwawe se utuye hamwe no kwa Kanyange? Wewe utuye hamwe no kwa Kanyange? Wewe utuye hamwe n'akagari? Oya, bazike. Ndakuzi neza. Kandebe. Iyi nzoga urayizi? Kandebe, si mudugu niyo? Ndakubwiza ukuri, iyi nzoga Si niyo, si niyo. Ngo ni Barca, basigaye babyitirwa Katwumve. n'amakipe. Atari Arsenal. Basigaye babyitirwa n'amakipe, kumva? Bon, ubuyobozi rero bwatubwiye ngo haba imisururu, inzagwa. Mudugudu, nimugera Ibibyutsa. kugwagwa, mugera kugwagwa, mushiraho akadomo. Mfasha winja muja. Ba sogokuru bararunywaga, ba nyirakuru bacu bararunywaga, babaye iki? Oya, mwe muje arega namwe muje muraza mu nama ngo muhagarare ng'ibikarito. Bo sawa, reka musubize icyo kibazo. Karomye karasisi. Icara hasi ngo umusubize icyo kibazo. Sha jiri. Umva, ndekera umwana sha, ndekera umwana, ndekera umwana. Icara hasi ngusubize icyo kibazo. Uvuze ku kibazo cy'urwagwa, mbo uvuze ku kibazo cy'urwagwa, mwese mbona muri kubijujura, reka mbasubize. Mbo mu murenge wa Rwamagana, mu kagari ka Kabeza, hari inzoga yaturutse yiva mu murenge wa Rwamagana, iva mu burasirazuba, izi ni Rubavu iburengerazuba. Iyo nzoga yari iroze, bakoze ibintu bitemewe, babikorera ahantu hatemewe, babikorana umwanda, byishe abantu, imbaga y'abantu benshi, byishe abantu 56. Niya nzoga sha yitwa Murangizi. Murangizi urayizi, urayingira. Iyo murangizi uza ahantu yengerwaga? Oya, ukuze amazina gura, uza ahantu yengerwaga? None ngibo nande? Urahazi. Ibi bintu bigomba Bigomba gucika. Mba urwagwa rero ntabwo baruciye burundu, ahubwo leta yashyizeho ingamba yo kuvuga ngo hari gahunda yashyizweho, abaturage bagiye kujya benga inzoga, urwagwa ruremewe, sibyo? Ariko rukengwa abayobozi bahagaze. Ese mubikora ute? Bahagaze, mudugu. Decision bafashe, ese mubikora ute? Ese mubikora ni iyihe suku? Mukoresha iki? Tukaba duhagaze, mukoresha iki? Amaproduit mushyiragamo ni ayahe? Bikaba byemewe. Uriya rero mudugudu, ntabwo urwagwa rwasha, urwagwa rushaga nijoro. Reba, izi nzoga nizo zaciwe. Amakuru. Izi nzoga zitazwi ziva hanze muri za Kongo. Izi nizo zaciwe. Cyane. Urwagwa. Arsenal. Bagaciye nako. Urwegesha amaguru ntabwo ari byo urwagwa. Umva sha. Aba bagabo ni abasinzi. Aba bagabo ni abasinzi pe. Aba bagabo ni abasinzi. Original. Iyi nzoga wowe Original. yori ndi kumva ari terebye. Original, uranyerekaho impamvu wamenye ko ari original, uranyerekaho uzavuye. Mudugu, iyo nzoga ni terebye, oya da. Ugiye kumbwira amazina yawe? Yitwa ni mudugu ugenda ariko yiyamamaza. Ugiye kumbwira amazina yawe. Mbo mwemerese gatanze neza tugiye. Si mudugudu afite n'imashini, baje baratwandika. Wesha, ngendera ku gacupa ngo wereke. Siko mbona kari. Nari ngibabwira rero ngo hajya witwa nde ye muhungu? Indi. Weho. Wahera kuriya. Weho niho nabonye witwa nde? Eh? Weho, amazina yawe mbere zane yangu. Nitwa Sege. Ni irindi Segeta, irindi Segeta gusa. Segeta se birakwiye? Onyata wahangita ibikwiye biki? Wowe witwa nde? Muri nkunda rubyino genda dusha. Aha, bo rero. Semanza kutamwanditse. Ibizibiti ko mbibonye. Bo rero. Mwebwe tugiye kuba. Arega mudugudu, ndushaje bashaka kudutega nawe agatego. Muri si Samusoni ko bamuteze umugore, uriya mutego ndo yaguguyemo, wowe watega umusinzi. Ceceka sha, ibyo urimo nta n'ibyo uzi. Ka Arsenal. Bo. Ka Arsenal ndikamufata. Wowe urambwira aho wakuye inzoga n'aho wakuye inzoga. Ibi byana biri kundereba ibicupa imbandera. Fata ja. Wowe rero Wowe ukuyinywa. wowe ni wowe umuzi. Ubundi njyewe n'ubundi ibisanzwe mu mudugudu, njyewe izi nzoga n'ubundi kuva kera ntabwo nazikundaga, urabizi ko ndi umukristo. Murumuna waje wundi bamufashe yagwe mu muserege yanyweye. Ndahiye. Uyu mugabo, Yasimbuye. uyu mugabo. Ndazigwanya pe. Yego se. Wanya. Kariste, uyu mugabo ashaka kuba ufite inzoga mbabari umunsi ati kuko nabonye ko nta nzoga cyane, haguruka. Mu nama se. Haguruka gusa. Ese wazana inzoga no mu nama? Ndakoresha urushi, ndakoresha urushi. Neresi singiye imifuka iri hanze. Munzakire yewe Kariste, munzakire. Yoba he? Kubyiyumvamo. Inzoga yova he? Iya, twari turi mu nama. Bire guhika pikinica amakaye. Oya. Oya ta. Oya, reka turebe. Oya. None Uyu mugabo ya agiye mu nayibika ese. Njye Turi mu nama yo kurwanya iki? Ibiyobyabwenge, njye nagukemanze. Mwe rero namwiri ni hohote. Agasiga wa mudugudu turi kureba. Namukemanze. Mubwira. Namukemanze. Agasiga wa. Si ibi bintu biri kuva ko twabiciye. Ibaze mu nama. Ibi bintu biri Mu kuva he? nama noneho turi kurwanya ibintu, noneho barangiza nabo bakanabizana. Ibi bintu biri kuva he? Turebe n'uyu nawe. Nanjye ugiye kunsa. Nawe munzakire, nawe munzakire. Mfite inyota y'igitangaza. Oya. Nawe munzakire. Iki ni ikindi kumva kimeze nk'icupa. Oya, hama hano. Mama. Ngo ndebere. Kuva mu mudugudu. Kamambo sha. Umva rero. Ufite akavango se? Umugore akaji tuvange. Mudugu mugura akayo. Mbashisho kinyagwa. Mudugu oya reka mugura akaji tuvange. Mbafashe. Turagabana no kuri turayisangira. Ubundi inda niyo. Inda niyo. Muyigamire sha, muyigamire. Ako mudugu reka twumvikana kuri kiba. Mudugu njye naguha na ruswa. Mumvungire urwo rugi. Ibyo ruswa ntayemeye. Ku murenge. Jeto ndakavango wari ufite.